Nandi kuva ku kazi bisanzwe. So gusa hano ndi wenda ntago asaga neza kuva ho ngaho nta ngi kwisanga ntago nzi ngo naje ntezi moto indege z'ubyo naje niba naje kuri twa dutatu kw'abanyakibu ntabize mama ke na mama iri perereza ryakeneye wa mugani wawe keneye ko iri perereza ukamenya ibintu icyo bigamije none kuri we n'so muntu kamba bikanze n'so ngo ndahuye ino tremo ka yewe na makuru menshi mfite uwo munje ambwiye ngo mereze ubwo kirema hano murabeze ko ahaze nyine umva arahaze of course ndabizi ibyo genda umva ihuti yino mubwiye ndaje murebe ndaje mvugane nawe naje namufisha kuri telefone sibyo turabigenza gute he barumbwire turabigenza gute Gose ni mbere ko mbatsi nyingi byo nimero yanjye yayiguye nimero yawe ku munyibonye gina n'ucora kwange n'umunsi nabana n'ibuze n'abita cyane uribuka cyagiye mbasanga ruguru igiriya muri kunigagurana kusundi umwe ari muri gupfa ibiki abantu babagabo ni gute mu rwanira mu muhanda he uzi gara gukwiruka nkaho uri umujura wora bamwite reka nango ni namwe byaho ngo ni bazo kwaje dufitanye ariko nyine Because the show of Joseph Yang Shaki. Jacob Zenu, Uriwoka, Shapurumanamis, he was a congena and Jenoku Kujiba, which is your charge of Mamma Gambo, Grand Shark. So Peter could you shake up in your body? That's why he's a Romanari creature. Mwan, Wang is a good Mamma Jacoba. I'm going to go to the business. Mugoro wanjye kigezwa nafitanye ibibazo nawe. Pita. Ikindi Pita yanyibye umwana. Pita kumureba kuri none wakakanya mubonye nkagira amahirwe kumubona. Nta mufungisha Pita afite umwana wawe. Yaramwibukanganye ntago zingumbariye. Pita yakwibye umwana. Ahubwo se waba uzana Pita ari? Undange? Ako. Mama. Nta kuntu wari gupanga deal nuramu. Pita yakwibye umwana. Pita yanyibye umwana. Kuki uri kubinsubirisha mu I'm going to go to the house. Video gute ako so wambiye mara ko mbona mbona ufite ibintu byinshi mu mutwe wawe udashaka kuvuga ikihe kibazo kewe nagira ngo niyo niba Pita nta mwiza mba njyewe ndashaka kumbwira ahantu wambonye gute nibyo bintu ngo wabonye undi muntu dusa nanjye kuko njye ntabwo ndi video gute ndi gukina football ndi gukina ibiki yambwiye ko bira byose abonaga kwitwaraho neza mwumvikana yakosa imwe na rimwe akagerageza kwikosora datinze rimwe na rimwe akagerageza kwigira umuntu mwiza imbere yawe byose ntago byari ukuri hari kindi yaragamije niyo mpamvu mbere na mbere abanje kugusaba imbabazi hanyuma ngo bimeze bite yari yambwiye
mbere na mbere mbere ko nda ya naburu ubuzima uko birashoboka ageze habi yari yambwiye ngo nze mbanze nkubwire amabanga afitanye n'umugabo wawe utaruzi sese cyangwa ibyo bitaje ku skuru sho ko ari byo ibintu umuntu akubyitondera ashaka amakuru yacyo ibintu ngo we yari yamutumye ugomba gushaka bite nshya ni meza nyine si ibyo twa tubazo duke nyine nakubwiye ariko ubundi risaba ok byiza cyane tunumva so soundinga nkaho uri happy byahatari kabisa ubukano kanya namaze kunyamakuru aho pitari ndetse n'umwana wawe urahugishwa fundi yes of course ndashye none tugiye reka nzi ubuye buri tugiye ninge ugiye kwigira aho guturahurira wowe eva aho guturahurira warese tuka warese nkaza nategeka moto tuka nkaza twagiye okay so nacyo dufatiye umutari cyo ndicyo ni kusanga umwana namuzanye na pita mufite kuko ndi ndi kumuvuta kongiye ndi kumuvuduka rwose wahanitse nana Okay nibari afanga none reka duhurire mu rugo ubazanye cyane rwose turahura rwose mbafite bombe afade nta gucike niba ngo umwe murase mu kugura baba uri kuninza sawa sawa baboka je hewe ndagufite sha ndagufite eh uyu twa mwana niko buraze urarangiye ah sha we ndakubarura ndakubarura ndomu stupid Anaje ni kusikana. Sirahasi umwana. Sirahasi umwana. Uramfashe. Ndagufite. Uramfite. Wari warigenje sha ndagufite ubu ngo ndetse n'umwana. Urazi buretse. Sirahasi umwana. Bezo. Bezo. Pita ndi kuvugana nawe. Sirahasi umwana. Nta mwana sirahasi. Nta mwana sirahasi. Kana bwo mfite. Shanda kurobora. Kuruko ushaka nari. Ndewa. Toka uje ugende uje hehe. Unyeshe telefone yanjye. Fanta si we toka. Eh. Kireka sumana kwa. Shira sumana. Shira sumana. Shira sumana kwa wende si. Kwa mbisiri uje urana ndi gukina nawe wowe. Cyahasi wowe wende si. Cyahasi. Cyahasi wende si. Akose. Tavuze ngo uje hasi. Ndagufite ndabafite ani wabubwe rekura murekure uri kunyifatana murekure ariko sha ndabafata nkabanduzi mufite ibyisho mu muri guseka kimwe uradufata reka nkwere iki kintu none ikintu kintu kiri gufata ntabwo ngwinanga tukwereke toka tojya kungura wembe si aha umva umuntu kukushaka Icyo nzi cyo hari byo tazi. What? Uyu ni njye. Ni wowe nyine? Ibi byabaye ryari kuva ryari njye na kutuje. Umva. Uraceceka cyangwa? Do, abahimbe bagwe mu mazi. Aya mafoto. Abahimbe bagwe mu mazi. Hakwirisi yose. Do, yatangiye kumva nanga anunga pistori. Umva. Parabarika rikamvira mu mazina none n'ubukira fandi ubu turagufite none uri anda baraba ebi time urebye nabi natambise nyiza kuri social media zose abantu muri nyamaswa eh wowe uje kunda sase ngura mufashe okay ndasa none ko ndasa ufashe sei eh ndasa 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 fata gutya ndasa bakituri ibi ibikufa kugura naye dufite umwana nibiki byose twabipanze twatubize Kwa tu wizi, kwa tu wizi, kwa tu wizi. Musiwa ima fa. Kwa kwa ya tuwa mwini, telefone. Alikuli mwari kadi. Everywhere. Alikuwa subundi kuja mwafata mwafata. Mungi fuziki nichi mshaka kukwanza. Nichi mshaka kuja mwujia. Nara kugie ngofa mwaka kachino ujende. Vuyo kwa kazi kakuna nichi. Warab de meni wansuzu we. Ichonzi urajenda. Baraba. Baraba urajenda. Kukwa nuta jenda. Urajajereza. Okay. Sawa. Achiri. Igitego igitego urakibonye ngarogiye kundasa Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse akakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana
mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi zanana ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko akanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh akundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano bakuteretseho eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo umugira niba barashize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana